mu gihe rero ibintu bikomeje kuba bibi hirya no hino ku isi, imyuka y'intambara, impuha z'intambara zivugwa hirya no hino, urebye biba ba Putin ngaho bahuye na ba Kim Jong-un bakoreye amajyaruguru, ngaho intambara ziri kuvugwa hirya no hino muri Scandinavia bitegura intambara n'Uburusiya, ibintu nk'ibyo twebwe hano ku ijambo ry'umwimerere dukomeje twibaza tuti ese ninde uzarokoka ibihe bije ibihe biri imbere, ninde uzarokoka ibihe bije ibihe biri imbere? Ijambo ry'Imana ribitubwiraho iki? Umuntu uzarokoka ibyo bintu agakizwa, yaba kubw'ubugingo cyangwa se no kubw'umwuka, uwo muntu agomba kuzaba ameze ate? Turebe rero twinjire mu ivanjiri Matayo 16:16, dusome turebe icyo Kristo yabitubwiyeho nuko yasezeranyije ibintu bizagenda. Matayo 16 kuva kuri 15, 16, 17, 18, turebe icyo Kristo yabivuzeho. Nuko Kristo arabaza ati, abaza abigisha be ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Yarabajije ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yohana, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana wagiye kuri Simoni Petero uhishurira ko Kristo ari umwana w'Uhoraho yahoranye n'Imana kera na kare, nk'uko tubisoma muri Yohana 1:1. Reka turebe rero muri Yohana 1:1 uko Kristo yari ijambo. Yohana 1:1, mbere na mbere hariho jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Urumva ko Imana yahishuriye Simoni Petero ko Kristo yari jambo wahoranye n'Imana kera na kare. Reka dukomeze rero muri Matayo 16:18, nanjye ndakubwira nturi Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora na gato. Bivuze iki rero? Ibyo abisi bari gukora bazi ko bashaka gupfukirana ukuri bakimika imigambi ya Satani, ijambo ry'Imana ritubwira ko urusengero nyarusengero atari urusengero, insengero z'inzaduka zateye, ntabwo amarembo y'ikuzimu azashobora urusengero Imana igiye kuzana mu isi. Abigishije ibinyoma bajya mu byo kwigisha ubutunzi n'ibindi bintu nk'ibyo bidafite agaciro, ariko urusengero Imana iri gusezeranya abantu, ntabwo amarembo y'isi azashobora. Nubwo bakora ibiki, bagashyira ibintu mu bantu, bagakora ibintu byose bishoboka, urusengero Imana igiye kubyutsa, ububyutse buje, Satani ntaho azarumenera, niyo yagira ate. Ku bw'ibyo rero, kugira ngo uzakizwe, ugomba kuvuka bundi bushya, ugakurikira inzira z'Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, nibwo uzakizwa ibigiye kuza. Abantu benshi muri Afurika barakisinziriye ukuri nk'uku, nta hantu bakuzi. Niyo mpamvu ukuri nk'uku ukumirwa, ariko Imana yaravuze ati, mu minsi ya nyuma nzabyutsa urusengero rwanjye, urwo rusengero niyo Satani yagira ate, ntaho azamenera. Nibyo bije rero tukavuga tuti, Imana nta kintu na kimwe itugomba, Imana nta kintu na kimwe itugomba, ahubwo twebwe tugomba gukora iki? Kuyikurikira, kuko bake niyo bazabona ya nzira y'imfungane ifunganye, bakazayikurikira kugira ngo bazakizwe. Reka dukomeze tureba ukuntu Satani ibyo arimo byose yihishe, byose bizajya hagaragara kandi ntacyo aruhira. Amahirwe dufite rero nuko tugifite Mwuka Wera kugeza igihe Kristo azagarukira. Dufite Mwuka Wera kugeza igihe Kristo azagarukira. Icyo tugomba gukora ni iki? Tugomba kwicisha bugufi, tukicuza, tugakurikira imigambi n'amategeko y'Imana, inzira z'Imana, ubundi tukihana ibyaha byacu, tukicuza, tugakurikira Imana, Imana ikatuyobora. Nuko tuzakizwa dukijwe n'ukwizera. Nuko nguko, iyo wemeye gukurikira inzira z'Imana, ukicuza ibyaha byawe, ukabyihana, Imana nta kabuza iragukiza, kuko uba ufite igitinyiro cy'Imana. Reka rero tubisome mu Baroma 5:1 uko amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera.
Nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Kristo Yesu Kristo Yeshua Hamashia. Iyo wizeye ukizera Imana ugakurikira inzira z'Imana nkuko nabikubwiraga byanze bikunze Imana iguha intsinzi kuko wagize ukwizera kudashidikanya. Kubw'iyo mpamvu rero tukaba twizera dukomeje tudashidikanya ko umugambi w'Imana umugambi dufitiye nuwo kongera kubyutsa urusengero rwariho mbere yuko umubisha arwinjirira muri 325 kunama yabereye Nasia ubwo bahinduraga ijambo ry'Imana bakaryinjirira bagafata ibitabo byasomwaga n'abantu bakabivanamo noneho bagakora Bibiliya bavanyemo ijambo ry'umwimerere Imana ashaka kutumenya uko ngenda ndi bavunguraho hirya no hino rimwe na rimwe nk'ibitabo bavanyemo bya Enoki ibitabo bagiye bavanamo bya Jasha n'ibindi bitabo byinshi cyane bya Apokalifa bagiye bavana muri Bibiliya Imana ikaba yasezeranije ko mu minsi ya nyuma ijambo ry'umwimerere rizongera rikagaruka akaba ariyo gahunda dufite ubona insengero zisanzwe zigishije ibibihe by'abanyamahanga biri kurangira ubona nta hantu byagejeje abantu nkuko ijambo ryakagombye kuba ryarigishwa abantu ariko burya rero akamuntu nikabura abantu twibaza se ibyo bintu bizaza ryari no mu ijambo kera byahozeho abantu bajyaga bavuga ibi bintu twamye tubyumva imyaka n'imyaka ibyo bintu bizaza ryari dore imyaka 30, 40, 50 irashize abantu bavuga ibintu bimwe bidasora bizaza ryari ariko Imana iratubwira ngo niyo waba uri mu makuba shima Imana nkuko tujye kusoma mu Baroma 5:3 ariko si ibyo byonyine ahubwo twishimira no mu makuba yacu kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana iyo uhuye n'ibigeragezo ibigeragezo bigutera inararibonye bikagutera kwihangana kwihangana rero ukomeza kwizera niko Imana nayo ikomeza kuguhundaguzaho imigisha n'imbaraga zayo ntucike intege kuko tuzi neza ko ibintu ntabwo ari ibintu bizakiri uwo mwanya nkuko benshi babyifuza bizafata igihe komeza wizere ko ibigeragezo iyo ubinyuzemo bikagukubita ukihangana bigutera iki bigutera kwizera no kwihangana kuko niyo wongeye guhura nabyo mu bihe biri imbere mu bihe bizaza ureba inyuma ukavuga uti ibintu nabinyuzemo kubera ko wihanganye ntabwo biba ari bishya ikimana isaba rero kugeragezwa kwacu kudutera iki kudutere kwihangana ahubwo dushishikaje kugira ute guhikuzo Imana kuko burya Imana ikugerageje ntago ibikwanze ntuzagerageza Imana rero ahubwo uzareka Imana ikugerageze nubwo tujyarizwa kenshi ntiducike intege n'inzira z'Imana tujya kuzivamo twongere twibuke aho Imana yadukuye ikatugarura mu nzira zayo nibyo bizadushoboza nibyo bizatuma dutsinda umubisha kwihangana kugeza ku munota wa nyuma bizadutsindishiriza abanzi bugarije isi bashaka kwijyana mu irimbukiro nibyo rero tugomba gushishikara ijambo ry'umwimerere tugakomeza turigarura abari nyotewe bakarifata n'abandi nabo batari mu nzira z'ukuri nabo tubazane mu kuri nkuko tubisoma mu Baroma 5:3 twihangane ibigeragezo n'ibiza twihangane byongeye kandi igitabo cya Daniyeli 12:3 kiratubwira ngo hahirwa abazahamagarira benshi mu nzira z'agakiza mu nzira z'Imana abo ngabo nibo bazaba nka za nyenyeri zizaka zigashashagirana reka rero dushishikarire kuzana benshi mu ijambo kugira ngo natwe tuzambikwe ayo makamba mu minsi yashize atari kera naribazaga nise ko twigisha abantu ntibayoboke inzira z'Imana ahubwo bakomeza bayoboke ibintu by'isi turavunikira iki ariko Bibiliya ni ijambo ry'Imana rinini rigari rigaye ku buryo hari igihe wibagirwa
gahunda imana igufiteho ariko iyo wumvise nk'ijambo imana ikakubwira ngo hamagarira benshi mu gakiza mu nzira z'agakiza nyuma y'ubugingo uzambikwa ikamba ushashagirane nk'inyenyeri za nyenyeri zatoranyijwe n'Imana ibyo biguzuza umutima ukavuga uti uzi ko burya kwa kwirukira amafaranga no kwirukira iby'isi ntacyo bimaze ahubwo hamagara benshi baze mu gakiza baze mu nzira z'Imana bahitemo Imana kuko benshi bari kwirukangira inzira za Satani zavuba vuba ariko ya nzira ifunganye y'Imana ntabwo bayibona kubera ko bihitiyemo gukurikira iby'isi bidafite umumaro mu minsi yashize atari kera narebaga umuntu ari kuvuga ati ibintu byose byo ku isi ni ubuntu tugomba kubonera ubuntu ariko icara wibaze nk'umuriro amazi umuntu ufite icyemezo cyo gukoresha nk'umuriro n'amazi ni nk'urugero nk'uhaye byose ari ibintu biri ku isi Imana yaduhereye ubuntu ni ukuvuga ngo ibintu byose bazanye by'amafaranga ibintu bazanye byose byo kuyobya abantu ni ukuyobya wa mugeni n'umuntu ugomba guhitamo inzira z'Imana agakurikira ibyo by'isi akareka inzira z'Imana kuko turebesheje amaso ya muntu turabona ati ijambo urarindya urari abana bawe nicyo benshi bavuga kuko abantu bashaka ibintu bifatika babona uwo mwanya bashyiraho ibiganza byabo bakumva ko babifite ari ibyabo ariko Imana iratubwira ngo mu gitabo cya Danieli 12:3 hamagarira benshi mu gakiza kuko ubwami bw'Imana uzaburagwa ukambikwa ikamba rishashagirana nk'inyenyeri ngaho rero twari gushaka kw'Imana tuzane benshi mu gakiza kugira ngo natwe kuri wa munsi tuzagaragare nka za nyenyeri zishashagirana Imana yatubwiye ko Imana itabeshya byanze bikunze ijambo ryayo rigomba gusoza hari ikintu gikomeye tutajya dutekereza ngo tugitindeho dufite umugisha ukomeye cyane kuko Kristo ubwe yaraza amakuba n'ibibazo iyi si zahura nayo kuko we yabimenye mbere akaba ari nayo mpamvu yadupfiriye iyo ataza kudupfira ibigeragezo n'ibibazo tunyuramo yaba kuri ubuzima na nyuma y'ubuzima ntabwo twari kubyigobotora ku bwacu Imana yaduhaye igihano kubera kugomera inzira zayo noneho ibihano kugira ngo biveho habura n'umwe utwitangira ariko wari wicaye iburyo bwe Kristo Yeshua Hamashia jambo wahozeho wahoranye n'Imana nk'uko twese muri hano rimwe rimwe aravuga ati reka manuke mbitangire nuko yatwitangiye aradupfira kugira ngo ibizaba mu bihe bizaza amakuba azaza y'imperuka ayo makuba yose ibyaha tuzajya twabihanirwa noneho tumere nka we kuko nawe yicaye ya miteka atuvugira kugira ngo dukizwe dukurikire inzira z'Imana wewe rero ureba uyu munsi hitamo urakomeza gukurikira isi cyangwa se urakurikira inzira z'Imana kugira ngo kwa kundi Kristo yagupfiriye uguha agaciro uza mu ijambo ry'Imana aho gukurikira inzira z'isi ibintu nzi ko mu nsengero nyinshi nta hantu ujya ubyumva ariko amakuba aje kugira ngo uyacike ni uko uzaba warahisemo Kristo inzira z'Imana kugira ngo nawe ujye mu bantu Kristo yapfiriye ubihe agaciro kuko ari iby'agaciro noneho ureke za nzira z'isi uvuga Imana ndemeye Kristo yarampfiriye ntari mbikwiriye nari umunyabyaha wo kugira gute wo kurimbuka ariko imbabazi n'ibambe by'Imana byaritambitse birangiza binyambutsa cya kiraro kirimbukiro ufashe nk'ibyo rero ukabitekereza nanjye nihereyeho tukamiteka tubitekereza ibyo dushyira imbere nta kabuza Imana izaduha ubugingo buhoraho reka turebe rero ibyerekeye abigisha b'ibinyoma nk'uko tubisoma muri Petero wa 2:1 ariko nk'uko hari abantu b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisiraheli niko no muri mwe hazaba hari abigisha b'ibinyoma baba hanuzi b'ibinyoma ndavugaga bajyana abantu hirya
bazazana rwihereranwa inyigisho zireme ibice zitera kurimbuka ndetse bazihekana na shebuja wacunguye bizanire kurimbuka gutebutse. Urumva ko abantu iyo barebye igihe bakareba imyaka 40-50 babona ari igihe kirekire. Wibuke ya myaka 1000 ni nk'umunsi umwe ku Mana turebeye mu ndorerwamo cyangwa kuko Imana ireba ibintu. Imyaka 50 cyangwa imyaka 100 ni iki? Ni nk'igitonyanga mu nyanja. Urumva rero abahanuzi n'abigisha b'ibinyoma Imana yari yarabitubwiye ko bazabaho bakayobya abantu. Kubw'ibyo bareba ijambo ko rimeze ijambo ry'umwimerere bakareba ibintu byo mu ijambo bakavuga bati ibintu birakomeye ntabwo nabishobora, ahubwo bakicira inzira y'ubusamo, inzira ya bugufi kugira ngo babone indonke n'indamu. Akaba ariyo mpamvu rero Kristo adusaba ati ntimutu kwizera kwanyu mwamenye, ntimute ukwizera kwanyu kw'ibihe bya mbere. Ugira ukwizera uza mu gakiza, wabonye uko ijambo ry'Imana riryoshye, gumamo kwa kwizera wari ufite wikureka. Kuriya kwizera wagize ukizera Imana kukagukiza wigufasha hasi gukomereho. Hari igihe ibintu bikomera, hari igihe abantu bagutesha agaciro bakavuga bati cyangwa se bakaguca intege bakavuga bati ibi bintu urimo ni ibiki, urata igihe. Niko babibona kuko batabona bya bintu byihuse navugaga, bagashaka guca intege witu kwizera kwawe. Nanjye ubwanjye sinu kwizera kwanjye nagize nakira agakiza uko kwizera ngukomereho, uko kwizera ugukomereho, kuko na Kristo ubwe ntabwo yigize ahatira abantu kumukunda ngo bamukurikire. Kristo ntiyigeze ahatira abantu kumukunda ngo bamukurikire. Niba abantu baranze Kristo bakamwanga bivuye inyuma, njyewe ndinde ku buryo abantu batanyanga? Ahubwo kubimenya ukamenya ikibi n'ikiza, ukamenya guhitamo, ukamenya ko ibyabaye kuri Kristo nawe bizakubaho. Kuko niba baranze Kristo kwanga weho cyangwa kwanga njyewe ni ibintu bisanzwe, kuko niba abantu baranze umwana w'Imana njyewe ndinde. Iyo ubonye nk'ibyo ahubwo bidutera imbaraga n'ingufu zo gukomera kuri kwa kwizera twatangiranye nako, noneho tugukomereho tukuzamure, kuko tuzi ko ibyabaye kuri Kristo byanditse ko natwe bizatubaho. Nta gishya kigomba kudutungura, ahubwo tugomba kugira ya nyurabwenge tukavuga tuti Kristo yarabitubwiye yarabyishuye mu minsi ishize. Maze iminsi nibaza navuga nti ibintu byagiye biba bikaba kuri bayo bikaba kubahanuzi runaka babinyuzemo. Natwe niba ari byo tugiye kunyuramo, niba ari byo bidutegereje, tuzireguza iki? Ntacyo, kuko babinyuzemo babibamo, nuko baba barapfuye kubw'umubiri kubw'umwuka bariho Imana irabishimiye byanze bikunze. Mu kuzuka uko Imana izongera ikazura n'abapfuye nibwo abantu bazumva neza icyo bisobanuye. Kugwa mu maboko y'Imana biruta kugwa mu maboko y'abana b'abantu, kuko umwana w'umuntu nta muntu azakugirira. Imana ni nyebambe, ugwe mu maboko yayo izakugirira ibambe iguha agakiza. Ariyo mpamvu ugomba gukomera ku kwizera wamenye, kwa kwizera twabyukanye tugukomerane, niyo twagira mu bihe bikomeye twongere twibuke tuti naho Imana yatuvanye niho hari hakomeye, tuyinambeho dukoresheje kwa kwizera k'umwimerere, kwa kwizera twatangiranye nako, noneho tugukomeze tugucane uzamuke kugira ingufu muri twe, noneho twubakemo cya cyizere, kuko ibigeragezo byose twagiye tunyuramo Imana yagiye idutsindishiza kubera ukwizera. Kubw'iyo mpamvu rero
witiza umurindi umwanzi satani kugira ngo akwigarurire akwibasire kuko nuramuka wibasiwe n'umwanzi satani ukamukurikira ukamuha ibyo wagombye guha imana imana nayo ntago izakwereka mu maso hayo komera kugakiza kawe ukomere kukwizera kwawe noneho wa mwanzi satani ashaka kujyana hasi kugira ngo akumishe hasi akwigarurire mwiyake wewe uvuga uti mpisemo gukurikira imana yanjye kuko nzi neza ko byanze bikunze iby'isi biba hirya no hino urabibona abantu barwanda ibyubahiro by'isi byanze bikunze bagatanga ibyabo byose bafite kugira ngo bagire ikuzo ry'isi bazakorwa n'isoni kuri wa munsi kuko imana izabita ikababwira iti wahisemo ubwo wari ufite amahitamo uhitamo umwanzi satani mva imbere sinigeze nkumenya ibyo ni ibintu tuzi twese ariko kubw'imbaraga nke za muntu benshi bahitamo gukomera ku by'isi aho kugira ngo bahitemo imana bayikurikire kuko nk'uko nabivuze abantu benshi bakurikira ibyo babonesha amaso ibifatika ntibite ku bya nyuma y'ubu bugingo kuko bavuga bati ndashaka ibintu byihuse by'aka kanya ni nonaha cyangwa se birorere rero weho wamenye ijambo ry'imana risome neza uryizirikeho n'ibishoboka uryizirikeho ku kaboko nk'uko isezerano rya kera babigenzaga ijambo ry'imana baryizirikagaho ukaryizirikaho ariko ku bw'uyu munsi ufite mwuka wera ufite umutima ufite ubwenge n'imbaraga zawe zose wizirike ku ijambo noneho nurimenya byanze bikunze umwanzi satani uzashaka kuyobya azabona ko nawe yamenera ahunge abantu benshi bakibaza bati se k'ibi bintu bikomeye noneho ninde uzaragwa ubwami ninde uzagera mu bwami bw'ijuru ninde uzabugeramo k'ibintu bikomeye ku maso ya muntu birakomeye ariyo mpamvu tugiye kubisoma mu Bakorinto ba mbere 6 kuva ku 9 kugera ku 10 wumve uko ibintu bimeze kugira ngo ugombe kubicika uko bimeze ntimuzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'imana abakiranirwa abantu bakora ibinyuranye n'inzira z'imana abo ntago bazabona ubwami bw'imana ntimwishuke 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 nibyo nakubwiraga bya bindi abantu benshi bakurikira iby'isi byihuse bishuka bishuka ijambo ry'imana riratubwira nti mwishuke ntimwishuke abo ni abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo abantu basenga ibishushanyo murabivuga imana irakubwira ngo nangura nuko ibishushanyo wowe ukavuga uti ndi umuhanga mu gusenga ibishushanyo abasenga ibishushanyo wewe ukubita imbere y'ibishushanyo ubwami bw'imana ntuzabwerekwa kugeza igihe uhindutse ukavuga uti mbivuyemo ngiye gukurikira ijambo ry'imana n'imana bya nyabyo abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana ibintu bari gusunikira mu isi yose by'ibitingwa abo ngabo babatinganyi byanze bikunze abo ntago bazajya mu bwami bw'ijuru ni ijambo ry'imana rivuga ntaganye bivuze abantu benshi barabizi nubwo babikora nkana ariko bazi neza ko ibitingwa cyangwa abagabo bendana abo bose ntago bazajya mu ijuru cyangwa bajura cyangwa bifuza cyangwa abasinzi abasinzi ibyo ni ibintu natangira ubuhamya nanywe inzoga igihe kirekire ariko imana ima agakiza izimvanaho muri 2017 imyaka ibaye ingahe 7 ntazi n'uko inzoga ihumura ntayikoza mu kanwa kuko imana yama agakiza imaze kumwe agakiza inzoga izimvanaho burundu nabitanze ubuhamya ushaka kubyumva uzabyumva cyangwa se nzongera mbihamya nanone kugira ngo abantu bari mu nzoga bari mu businzi batazi nk'iri jambo umuntu w'umusinzi umuntu uri mu mayoga ni ibintu natangira ubuhamya nanywe inzoga imyaka irenga 20 nasindaga bitabaho ariko mbonye agakiza imana inyiyeretse genda menye inzira z'imana buhoro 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 kugera n'inzoga nziretse abantu b'abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi bene abo ntibazagwa ubwami bw'imana ibyo nta kintu wabirenzaho ngo wiregure ngo uvuge uti ngo gutya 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 imana icyo ikora iguha ijambo imana iguha ijambo ikaguha ubuzima ikaguha igihe ubuzima ijambo igihe bitatu tuvate wenda ibyo bitatu ufite ubuzima ufite ijambo ufite n'igihe ari byo mpora mbaza abantu
ufite imyaka ingahe kuva wavu 20 30 40 50 70 80 yewe se nijana wegeze ufata umwaka umwe usoma ijambo ry'Imana kugira ngo urebe cy'Imana igusaba ugikurikize noneho nawe uzagwe bwa bwami bw'ijuru aha rero niho mvuga ni abantu nta rwitwazo bazagira kuko Imana yaguhaye ubuzima iguha ijambo imyaka 2000 iguha n'igihe gihagije aribyo bigaruka kuri hahandi Daniel 12:3 gahunda yacu ni iyihe icyo tugomba gushishikariza ni ikihe nuko tugomba kuzana abantu benshi mu gakiza nta utaruza ububi bw'inzoga ugasinda umunsi ugataha icyumweru kigataha ukwezi umwaka imyaka n'imyaka ukamara imyaka 7 8 10 20 uri mu mayoga usimbi munsi ku munsi iherezo utaribona ariko Imana yakubwira ngo iherezo ryawe nuko utazabona ubwami bw'Imana ntibibaho ntibishoboka Imana ijambo ryayo ntibyivuguruza rirasoza byanze bikunze uyu munsi wewe wumvishije ijambo ukaba ushaka gutangaza nkuko wabyita ukaguma mu isi ugashaka no kukira ijambo ry'Imana reka gutangaza aho uvuga uti inzoga amatabi ubusambanyi buriganya ibintu bibi byose navuze hano bizambuza ijuru reka mbireke mbifashe hasi ahubwo njye mu murongo ugororotse nkurikira Imana n'icyo kizagukiza nta kindi kizagukiza kuko byanze bikunze abantu bakibere mu by'isi yabo abantu z'ibinyoma yaba abantu tumaze gusoma abatingana abagira ibintu byose ababeshyi abariganya abasinzi abo bose ntago bazigera baragwa ubwami bw'ijuru kuko Imana irera Imana ni yera ntawe ishobora kuzana icyaha mu ijuru aho yera iri ntibishoboka ahubwo rero weho niwe ufite ikibazo no guhinduka shaka ukuntu gitsinda nkuko natwe twabikoze bigakunda tutarumvaga yuko byakunda Imana yaratwiyeretse ijambo ryayo twita bakarame tutazuyaje akaba ariyo mpamvu yatugiriye ubuntu ubwo buntu yatugiriye n'ukwizera yaduhaye mu itangiriro tugikizwa niyo mpamvu tugomba kubikomeraho ntitubehe umubisha umubisha arabitegereje nabimena akakumena niko azakurangiza akujyane muri ibyo bintu by'isi aguhuma amaso ntubone ko ikibi ari kibi kuko tuzi neza ko ikiza uyu munsi kitwa ikibi n'ikibi cyagizwe ikiza niba ushidikanya byandikeho turebe uko ushidikanya tuguhe ingero tutapfa kuvugira ngaha ariko reka nguhe mu rugero ndarukwihutishiriza mu bihugu byateye imbere umutinganyi ubutinganyi ubundi bwo buri gushyirwa imbere abavuga ijambo ry'Imana bari kwimwa ijambo kugira ngo abatinganyi baze imbere kuko tuzi neza ko ibihe biri imbere byabihe nakubwiraga ese uzabireka kute utiziritse ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana aho ribera ijambo ry'Imana rikomeye nuko iyo warimenye ukarikurikira n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose byanze bikunze iyo ugiye kujya mu bintu bibi ujyamo Satani akakugeramo akakugerageza gatugahita uvamo kuko uzi ko ijambo ry'Imana rivuga riti ibi bintu byanditswe igihe kirekire dore none biri kuba biri gusoza wabirebesha amaso y'umubiri wawe ugatuvuga uti noneho mbivuyemo reka nkomere ku nzira z'Imana kuko natwe turageragezwa iteka turageragezwa noneho Satani agashaka kongera kutwigarura kugira ngo avuge ngo twakoresha bwa bwenge twamanye bwa kera kandi ubwo bwenge utabugerageza cyangwa ugereranye n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana fata ubwenge bwose bw'abantu bwabayeho ushake kurigerageza ukoresha ubwenge bw'abantu buzatsindwa ijambo ry'Imana rizatsindwa iteka mbibona iteka yongeragejwe tubiza agatima ku ijambo ry'Imana havuga ni ibintu ndimo ndimo ndashaka gukoresha ubwenge bwanjye nzi aho bugarukira ariko ijambo ry'Imana ntabwo nzi aho rigarukira kuko byanze bikunze ijambo ry'Imana rimeze nka ya nkota igera nahe no kumwuka ijambo ry'Imana rirahagera ubwenge bwa muntu ntibwahagera ariyo mpamvu iyo mbonye umubisha ashaka kunyobya nkungira hehe
nkungira mu ijambo ry'Imana kuko nzi neza ko uko ryanditse bizamfasha gutsinda umubisha nuko dutsinda umubisha dukomera ku ijambo ry'Imana nkuko ryanditse ibihe rero turugenda twegera akaba ari bikomeye cyane ibihe by'ubugambanyi ibihe byo gucika intege ibihe Satani arimo arapanga muri nosi tuzi neza ko iyi si yahawe Satani igihe gito nawe akavuga ati igihe kiri kundangirana none rero ibyo bibikomeye uzabyitwara mute udafite ijambo ry'Imana ibyo bibije kugira ngo ubitsinde ubinyuremo nkuko nabikubwiye ugomba kwizirikaho ijambo ry'Imana nturebe ibigeragezo bizaza kuko ibigeragezo bizaba byinshi abantu bazakugambanira yewe n'abavandimwe bashobora kugambanira niyo bitarakubaho niyo bitarabayeho cyangwa bitarakubaho menya ko ibihe bije byanditse mu byahishuwe ko n'umubyeyi n'umwana bazagira n'akagambane bagambanirane kuko ibihe bije ari ibihe bizabikomeye Satani azagerageza ashaka kwibasira isi ku bushobozi bwose azatekereza afite ibyabaye 2019 kareka ari nk'agatonya ko kutwereka ibyo Satani apangira muntu ku bw'iyo mpamvu niba kugambane agutesha agaciro ntuzacika intege uzakomere ku kwizera kwawe ko ibihe bije soyenda tuvugaho gahoro gahoro zamuhaze intambara zatangiye ari ku mugambi Satani afite wo kugira ngo akomeze abantu abaziritse abahumye n'ibintu bizatuma n'umwana agambanira nyina cyangwa nyina cyangwa se agambanira umwana avanimwe bakugambanire kugira ngo babone neza kugira ngo babone ibyo by'isi kugira ngo bashyirwe imbere ariko batazi ko ari umwanzi Satani uri inyuma y'izo gahunda zose nanone ntagusaba nti jya mu gakiza ushaka ijambo kuko byanze bikunze abazagira gute abazihangana kugeza ku munota wa nyuma bazi ijambo bakanamba bakihangana kugeza ku munota wa nyuma abo nibo bazakizwa ibyo bintu bigiye kuba abari ku ruhande rwa Satani bazamenyekana abari ku ruhande rw'Imana bazamenyekana urahita mu ruhande njyewe n'umuryango wanjye twahisemo gukurikira Imana mu ruhande rwayo Satani ibyo avuga ashukisha abantu akwereka n'iby'agahe gato bizashira shishikarira gukurikira inzira z'Imana aho guhita mu ruhande rwa Satani hita mu ruhande rw'Imana nubwo ibintu Imana ikubwira bitagaragara bitaboneshwa amaso uwo mwanya gerageza ujye mu ijambo ubiboneshe amaso y'umutima wawe nuko nkukuzanisha ukaza ku ruhande rw'Imana ukazambikwa rya kamba ubuziraherezo urahitamo iby'igihe gito Satani akwereka cyangwa se urahitamo iby'ubuziraherezo bizagutera ibyishimo by'ibihe byose bidashira amahitamo na yawe igihe ni iki shyira ubwenge ku gihe ushakisha Imana n'umutima wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose maze nawe uzambikwe iryo kamba ritegereje abera bazaba barahisemo gukurikira Imana n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose akaba ariyo mpamvu nkubwira nanone ngwino mu gakiza wumve umunyenga w'agakiza wumve ubwiza bwo kumenya Imana Imana nayo izakwishimire kuri wa munsi abantu bajya bankurikira babona ibyo nigisha wenda bazi neza ko ibiri kuba turi kugera ku mperezo ku mpera y'igihe cy'abanyamahanga igihe cy'abanyamahanga kiri kurangira ibyo bintu biri kuba ariko Satani azi ko azi ubwenge yafasha abantu bunyago yababeshye ibiri kuba byose biri kuganisha kwirangira y'igihe cy'abanyamahanga ari bo bazungu narabikubwiye igihe kirekire ko ubwoko nyabwoko bw'Imana ari abirabura kandi ko kugira ngo tube muri ibi bihe turimo bikomeye ibyo twanyuzemo ubwoko bw'Imana bw'abirabura bushyirwa hasi byatewe n'uko twatatiye igihango ijambo ry'Imana cya gihango twagiranye n'Imana abakurambere bacu bagiranye n'Imana abatubanjirije barakishe bagishyira hasi nk'uko byanditse he reka rya kabiri
Imana yavuze ati nimuba abantu banjye nzaba Imana yanyu ariko abantu baravuze bati no turahita amahugu yanyu hanga batwigisha gusenga Imana n'ibishushanyo Imana zabo ayo mpamvu wibuke narakubwiye ni abashinwa bafite Imana zabo abahindi bafite Imana zabo abarabu bafite Imana zabo abazungu bafite Imana zabo bira bishushanyo byabo ariko twebwe dufite iki dufite gusa ibishushanyo by'Imana zabo nuvuga ngo twataye ibyo Imana yari yaraduhaye dukurikira bya bishushanyo by'Imana z'abanyamahanga ariko amarira y'abana b'Imana ari kugera mu ijuru Imana iri kutwumva ariyo mpamvu yasezeranyije ngo cyagiye cy'abanyamahanga nzakigira kigufi kirangire noneho nimurira mukanshaka n'umutima wanyu wose nzongera b'Imana yanyu mbahe zambaraga akarujyo biri kuba rero ari byo bari kurwana nabyo badashaka yuko abantu babimenya ariko weho uyu munsi wimenye menya ko igihe cy'abanyamahanga ntagaye gato gisigaje gusa kikarangira nkakubaza nti niba igihe cy'abanyamahanga kiri kurangira weho igihe cy'ubwoko bw'Imana kigiye kuza uzagitangira ute uzaba ufite iri jambo ariyo mpamvu ubona bashyiramo imbaraga zose zikomeye kugira ngo bayobye ubwoko bw'Imana bw'abirabura yaba Yuda uri muri Amerika nubwo icumi bwabure muri Afrika ibyo niyo navuze igihe kirekire niba ushidikanya kumeza ushidikanye ariko nzi ko ababyumvise n'ababyumva babyumva akaba ari cyo kiri kujya mbere igihe cy'abanyamahanga kikaba kiri kurangira ku bw'iyo mpamvu nkakwibutsa ni Imana ntabwo yigeze ivanaho amategeko Imana ubwayo iratwibwira ngo ntibikabe ntibikabe ni kizira ntabwo Imana yigeze ivanaho amategeko ku bw'iyo mpamvu menye wa munsi w'Imana isabato wizihize wizihize umunsi w'isabato wereke Imana ko nawe uyishimiye ugomba gukurikira gushaka kwayo nayo igushyire mu bazaragwa ubwami bw'ijuru ngayo nguko rero ibiri kuba nuko ubwami bw'abanyamahanga Imana yabahaye ya minsi ibiri ihwanye n'imyaka 2000 ikaba iri kurangira tukaba tugiye gusubizwa ubutwari nuko Imana yabigennye kera na kare kuko benshi barimo barareba bakavuga bati reka dutakira Imana dutakambira Imana yacu idusubize bwa butware noneho ibunyage ibwake b'abanyamahanga ibudusubize ibudusubize nibyo bintu biri kuba abantu batabwirwa ntabwo uzabyumva mu nsengero izi ngizi z'inzaduka zikurikira kwigisha ibintu by'ubutunzi ntanwa uzabyumva niyo mpamvu ubona ibiri ku isi bikaba ukibaza uti ibi bintu biragana he aho bigana n'ahandi niba abanyamahanga bari kwakwa ubutware Imana ikabusubiza ku bwoko bwayo nk'uko yabiraze Abraham Isaka na Yakobo tukaba tugiye kubusubizwa nibyo biri kuba kanguka rero weho wibaza uti ibintu bigiye kuba n'indi uzabirokoka bizarokoka umuntu uzaba uri mu mwuka n'ijambo ry'Imana yararyiziritseho niwe uzabirokoka ngayo nguko rero ndagushishikariza nkubwira ni shakisha Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose uve mu byaha uve mu byaha uve mu byaha kuko ibihe by'ibyaha birimo biragenda bisatira umusozo wisatirana umusozo n'ibyo bigeragezo n'ibyo byaha byose ahubwo satirana umusozo n'ijambo ry'Imana uryiyandikeho none wa musozo nuza uzasange ufite ijambo ry'umwimerere ritavangiye urakoze rero Imana ikomeze ibarinde shalom shalom shalom.